ndabasuhuje kandi mbifuje gukomeza kugubwa neza ahantu hose muri aho mutwumvira hose, yaba hanze y'igihugu, yaba mu Rwanda, yaba mu Burundi, yaba muri Uganda, Nigeria, Congo, Kenya, Zambia, Zimbabwe, ibihugu byose, waba urimo mu Fransa, bari muri Amerika, ndabasuhuje cyane kandi mbifurije amahoro y'Imana. Kuri uyu munsi rero twabateguriye dore impamvu icumi impamvu eshanu zigiye gukuraho televiziyo n'amaradiyo akareka gukora burundu. Dore impamvu ya mbere ni iyi. Impamvu ya mbere turayisanga hano. Impamvu ya mbere ni imbuga nkoranyambaga, ibyo bakunze kwita social media. Ahangaha niho hakubiyemo izo mpamvu eshanu zigiye gutuma ikoranabuhanga rigiye gutuma radio na televiziyo byo twicaraga tugashyira kuri shene runaka, tugahindura tugashyira kuri FM runaka, tugiye kumva urubuga rw'imikino, amakuru se, amatangazo se, kwamamaza, bihagarika gukora burundu tukabibura. Ibi bintu nibyo mu myaka iri imbere uko isi igenda itera imbere mu ikoranabuhanga, birashoboka cyane ko radio na televiziyo bizareka gukora burundu. Dore ingingo ya mbere turi bwaneho ni WhatsApp, imbuga nkoranyambaga tuzi nka WhatsApp. WhatsApp ushyira muri telefone yawe ukayikoresha, ugayikoresha uganira na bagenzi bawe, inshuti n'abavandimwe, ushyiraho amafoto, amavideo, ama audio, amadokima, kugira ngo nyine ubishimishe. Dore ikintu kizatuma radio na televiziyo zizahagarara kubera WhatsApp. Ubundi umuntu yaburaga nk'umwana, wenda umwana wawe yagiye ku ishuri arabura burundu, niyagaruka wahita gufata itangazo ukaryandika neza ukavuga aho yari aherereye, ukajyana kuri radio runaka bakarivuga ati umwana runaka yabuze, yaburiye he, yewe yari yambaye imyenda isa gute, umuntu umubona azamujyane kuri sitasiyo ya polisi runaka cyangwa ahamagare kuri izi nimero. Ibyo rero kuri ubu ntibigikorwa cyane kuko radiyo irasaba amafaranga menshi yo gutambutsa iryo tangazo, kandi nta muturage wifuza gutanga amafaranga menshi. Hari uburyo bworoshye, uburyo bworoshye nta bundi ni ugufata ifoto ya wa mwana wabuze akandika hati runaka uyu mwana yabuze, wamutubonera yahamagara kuri izi nimero, yarangiza akayisharinga kuri WhatsApp, akayisangiza inshuti ze mu magurupe, akayohereza abantu bose afitiye nimero, nabo akababwira ati kugira ngo mufashe namwe muyoherereze mu magurupe murimo kugira ngo dufashanye gushaka uyu mwana. Ibyo rero bizatuma radio na televiziyo bita agaciro. Ikindi kandi WhatsApp izatuma radio na televiziyo bita agaciro. Umuntu araba ari kuri radio ategereje kumva indirimbo runaka yasohoye umuhanzi nyarwanda se, umuhanzi wo hanze. Kera twategereza kumva indirimbo ngo Urban Boyz yasohoye indirimbo ngo mu gitondo yumvise kuri radio runaka. Ibyo ntibigikunda. Ndashyira kuri stati ya WhatsApp akavideo ndi kuririmba indirimbo nakunze muri iyo minsi, ni ya runaka se, ni ya Bruce Melody, ni ya GS Ntore, ni ya Marina, ni ya Kwinsha se, uwo ari we wese nkashyiraho akavideo ndi kuyiririmba kuri WhatsApp nkayishyira kuri stati yanjye. Uwakunze video akambaza ati siyo ndirimbo ni iyande, nkamubwira ati Bruce Melody yasohoye indirimbo, ati wayinyoherereje, naye nkayimuhereza kuri WhatsApp akayidownloadinga byoroshye akayitunga muri telefone ye. Ibyo ngibyo bizatuma tutagitegereza gufata wa mwanya ngo turi kumva radio, kuko icyo nshaka kumva yo nacyo maze kucyumva kuri WhatsApp nayibonyeho. Ikindi tujya ku maradiyo dutegereje kumva amakuru. Amakuru ari kuvugwa he? Ubu ngubu ibintu biri kubera muri gare Nyabugogo i Kigali, umuntu wese
bari gufotora ifoto bakavuga ati Nyabugogo hateye umujura yasashije abantu, bagafotora ka video bagasharinga kuri WhatsApp, buri munyarwanda wese akarara kamenye. Ibyo ngibyo rero ayo makuru ntidukiteyeje kwimva kuri televiziyo, kuyareba kuri televiziyo kandi namaze kukabona kuri WhatsApp bakanyoherereje. Ingingo zo ni nyinshi, ubwo reka tujye ku kindi, ku yindi mbuga nkoranyambaga izatuma radio na televiziyo zihagarara gukora. Urubuga bita Instagram, abantu benshi bazi gukoresha Instagram cyane nko gushyiraho amafoto n'amavideo. Iyo urebye abastari benshi, abahanzi se, abakinnyi ba filime, abaririmbyi, abavuga butumwa, abanyamakuru, buri muntu wese ari kwafite urubuga rwa Instagram. Nk'ubu iyo urebye abantu bari kwamamaza cyane muri iyi minsi ni abahanzi. Ese umuhanzi yakwamamariza gute? Umuhanzi ntabwo yakwamamaza mu ndirimbo, ahubwo yamamaza ku mbuga nkoranyambaga. Kuko niba nkunda umuhanzi runaka, nimba nkunda Bushari se Bruce Melody urugero, ndamufollowinga kuri Instagram, none ibyo azajya ashyiraho nzaye mbibona. Ibigo bicuruza by'ubucuruzi se, ibitanga serivisi runaka, bizajya kumureba abyamamarize, ajya postinga kuri Instagram, twe tumukurikira tumufana tubibone, tumenye ibyo bacuruza ibyo ari byo. Ibyo bizatuma nta bigo by'ishoramari bizongera kujya kuri radio kwamamazayo, kuko umubare w'abatega amatwi radio uzaba wagabanyutse kubera ya WhatsApp twabonye, kubera Instagram twabonye. Kuko sinkeneye kumva amakuru y'icyamamare runaka nkunda kuri radio, kuko nimba umustari yarwaye arabipostinga kuri Instagram, naramutse gutya meze gutya, ejo nzajya i Dubai, ejo bizagenda gutya, byose ndaba mbizi kuri Instagram ye mbibona. Ibyo ntibizatuma amakuru ata agaciro kuri radio batubwiraga, kuko akenshi bazajya bayavuga twayamenye. Indi ngingo ya gatatu ni YouTube cyangwa se YouTube, biterwa no kuvuga n'ururimi rwawe. Abahanzi benshi, ibigo byinshi biri kuba bifite ama YouTube channel bishyiraho ama video yabyo. Nimba ari uruganda rukorera Nyagatare rukora amasabune, riri kuba rufite YouTube channel yarwo, ati dore murebe ukuntu amasabune akorwa mu ruganda rwacu, ya kuntu yapakira. Ya mateleviziyo yajyaga gusura uruganda ntituzayakurikira, ahubwo nzashyiramo megabyte zanjye njye kuri YouTube subscribing kuri ya masabune nkunda, ndebe uburyo akorwamo, ndebe ukuntu bigenda. Ikindi hano ngaha abantu benshi duhanga amaso amateleviziyo n'amaradiyo, dutegereje kumva indirimbo z'abahanzi dukunda, dutegereje kureba ngo video y'indirimbo Israel Mbonyi yasohoye imeze gute. Ako kanya nyumva ko yasohotse, ndaba nakoze subscribe kuri channel ye, mbe ndi kuri internet mbone notification iramanutse yanditse ati Israel Mbonyi yasohoye indirimbo yitwiye wenda ijuru ryakinguye, mbita njya aho nyirebe. Nimugoroba kuri televiziyo nibaza kwishyiraho, ndaba nayihaze nayirebye inshuro nshaka kuri telefone yanjye, nanayidownloadinze. Nkwibutsa ko niba utazi kudownloadinga video cyangwa audio kuri YouTube, scrolling hasi ujye mu mavideo yacu kuri channel ya Home Rwanda, ukore subscribe urebe video, hari video iri bukwigishe neza ko wadownloadinga audio cyangwa video kuri YouTube. Reka dukomeze. Abantu benshi basigaye bakoresha ama smartphone yabo bareba ibiganiro by'abahanzi bagiranye n'abanyamakuru, nta munyamakuru ukijyaho. Abanyamakuru benshi bari kuva ku maradiyo, ku mateleviziyo, bakajya ku YouTube. Ama interview y'abahanzi turi kuyareba kuri YouTube kurusha uko tuyareba kuri televiziyo. Ibyo bizatuma televiziyo zicika intege, nta muntu uzongera kuzamamazaho. Kuko niba ubu umunyamakuru ari gukora ikiganiro kuri YouTube kikarebwa n'ibihumbi ijana mu minsi ibiri, radio na televiziyo izakurikirwa n'abantu ijana wenda, ubwo ninde uzajya kwamamazayo
kwamamaza kuri radio bavuga ngo tuzakwamamariza ukwezi, ariko nimba wamamariza kuri YouTube channel runaka, urugero ho mu Rwanda, uzaza nshyiraho video yawe iranga inzoga zawe, iranga amasabune yawe, iranga imiceri yawe, imareho imyaka igihumbi. Uzaza wese azamenya ko runaka akora inzoga, runaka akora inzoga yitwa urugero ho mu Rwanda. Iyo nzoga yishake hashize n'imyaka ijana. Kwamamaza kuri social media ku mbuga nkoranyambaga biraramba kurusha uko kwamamaza kuri radio biramba. Ibyo rero iyo mpa izaba impamvu imwe izatuma buri abantu bacika mu kwamamaza ku maradio no ku mateleviziyo bajye kwamamaza kuri YouTube. Iyo yari impamvu ya kane izatuma radio na televiziyo zicika burundu. Impamvu ya kane ni ubucuruzi. Ubucuruzi buri gukorerwa ku mbuga nkoranyambaga, hari ama website runaka ariko bacuruza ibintu, hakaza abo bita aba affiliate babyamamaza, noneho bakagira pourcentage. Nimba inkweto igura 10,000, nge nashatse umukiriya bakayigurisha 10 bakampaho 1,000 kuko ari nge wazanye umukiriya. Nagenda yamamaza muri kuri za mbuga nkoranyambaga za WhatsApp, mbonye umukiriya nyimugurije 10,000, nyiri inkweto ndamuha 9,000, nayo nsigarana 1,000 cya komisiyo. Ubwo wa muntu ucuruza inkweto ntazigera akeneye kujya kwamamaza kuri radio no kuri televiziyo, kuko afite abantu ahaho komisiyo kuri buri kintu bagurishije bakacyamamaza. Ntazakenera kwamamaza kuko afite umubare w'abantu runaka, afite abantu bagera mu 10,000 bamwamamariza, bagafataho porosantaje nkeya nawo gasigara n'indi. Ibyo bazabikora batarambirwa kuko nabo ari akazi kabo ka buri munsi, kandi we ntahombe. Radio ishobora kukwamamariza ntihagere n'umuntu ubitega amatwi. Televiziyo wajya kwamamaza akahindura agashyira ku yindi sheni batari kwamamaza. Ariko njyewe nzafata amafoto menshi kere ku za mbuga nkoranyambaga. Umuntu nushima inkweto uyigure, mboneho 1,000, n'ibigure 10,000, nyiri inkweto abone 9,000. Iyo ni ingingo ya kane izatuma radio na televiziyo zicika burundu. Ingingo ya nyuma rero ya gatanu ni amafaranga make abakozi bakora kuri radio y'abanyamakuru bahembwa kurutwa arutwa nayo binjize igihe bikoreye kuri za mbuga nkoranyambaga nka YouTube. Tuzi abanyamakuru benshi bari gukoresezera akazi ku maradiyo no ku mateleviziyo, bakata akazi kuri radiyo bakajya kwikorera kuri YouTube. YouTube ihemba amafaranga menshi kurusha yo radiyo yaguhemba. Kandi nimba tumaze kubona ko ba rwiyemezamirimo benshi, abacuruzi benshi bari guhitamo kwamamariza ku mbuga nkoranyambaga kurusha uko bamamariza kuri radiyo, kandi radiyo zungukira mu kwamamaza, radiyo nimba zidafite abantu ziri kwamamariza nazo zirahemba amafaranga make abakozi. Ibyo rero biratuma abanyamakuru beka gukorera amafaranga make bakajya kwikorera kuri YouTube. Ibyo rero bizadindiza radiyo. Radiyo ibura abanyamakuru, ibura abayikurikira, ibura abayikorera. Abantu bose nibamara kuyoboka gukorera YouTube, Instagram n'izindi mbuga nyinshi, nuko mu Rwanda urumenyerewe cyane abanyamakuru bari kujyaho ari benshi ari YouTube. Ibyo bizatuma rero radiyo na televiziyo zita agaciro. Hari umubare munini mwinshi uri kugaragara muri iyi minsi abanyamakuru basezeye akazi bari kujya kuri YouTube, ari gukreatinga channel. Gukreatinga channel ni ubuntu, ugashyiraho amavideo yawe yose ushaka, ukaganira n'abastari runaka, ukajya gusura abaturage runaka, ugashyiraho ibiki ibiganiro ukora ku giti cyawe, ukinjiza amafaranga igihe runaka bitewe n'abantu bagukurikiye runaka. Niyo mpamvu ngushimira wowe wafashe umwanya ugakurikirana iki kiganiro, gushishikariza gukora subscribe aho hasi
ukoreshe ya like na comment kugira ngo ukomeze kudushyigikira umunsi ku wundi. Ndagushimira wakoze subscribe, naho utarayikora gikore, ukande ku nzogera kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byacu bigisohoka. Mu mpamvu rero twabanze kubona ko imbuga nkoranyambaga ziri gukoreshwa cyane kuruta imbuga nkoranyambaga ziri gukoreshwa cyane kuruta uko amaradiyo yumvwa, amateleviziyo arebwa. Ndi kurara kuri chat ndeba ibi byasohotse ku mbuga nkoranyambaga. Nkamara ukwezi numvishe radio, nkamara icyumweru narebye televiziyo. Ariko nimba aramenyereye kujya kuri Instagram, iyo hashize umunsi utagiye uba wumva wabangamiwe warwaye. Imbuga nkoranyambaga ziriganje kurusha amaradiyo na televiziyo. Murakoze cyane, ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao. Sigaho comment ikintu ushaka ko tuzaganira nk'ubutaha. Ingingo ushaka ko tuzabashakiraho amakuru. Njye mwari kumwe na Skibirwa. Jya kuri Instagram homerwanda.rw udufollowing, ubundi ujye ubona updates zitandukanye. Murakoze cyane. Kora subscribe aho hasi kandi no kunzogera, tujye tubana umunsi ku wundi. Thank you.